Nongeye kubasuza kandi mbahaye ikaze bakunzi Imari Media. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe inama 10 zagufasha kwiyubakamo ubumuntu no gutera imbere vuba. Abantu bakunda gutera imbere iyo tuvuze ubumuntu tuba tuvuze umuntu nyamuntu. Umuntu nyamuntu ntago ari uw'ibi by'abandi agatera imbere. Oya, umuntu nyamuntu ntago ari ufite amamodoka miliyoni. Oya, umuntu nyamuntu ntago ari uwubatse amazu n'amayetaje. Oya, umuntu nyamuntu n'ufite ubumuntu. Umuntu nyamuntu n'ufite ubumuntu ufasha abantu, abantu bose bagana kandi akababera umuntu nyamuntu, akaba umunyakuri, akaba inyangamugayo. Rero tugiye kurebera hamwe inama 10 zagufasha kwiyubakamo ubumuntu no gutera imbere vuba. Imyitwarire y'umuntu n'imigenzereze ye ni kimwe mu bimufasha kugena ahazaza he. Uko umuntu yitwara nabi ni nako abashyira mu kaga ubuzima bwe. Mu gihe nyamara imyitwarire myiza y'umuntu imusunikira ku mahirwe. Imusunikira ku mahirwe, imigisha, kugera ku byiza, kugera kure mu buzima bwe. Kwiyubakamo ubumuntu no kwiyumvamo ubushobozi ni intambwe nziza ifasha umuntu kugera ku ntego ze mu buzima. Dore inama 10 zagufasha kwiyubakamo ubumuntu no gutera imbere vuba. Icya mbere, igihe urakaye ntukihutire gufata icyemezo. Kuko uyobowe n'uburakari kwiyobora heza biramugora. Niba urakaye nubwo bigoye, biragoye kuvuga ngo umuntu ararakaye ngo ariko ngo ndi biragoye, ariko birashoboka. Nubwo bigoye birashoboka. Niba urakaye wikubitira gufata icyemezo, banza utuzucururuke utazafata icyemezo nabi bikakugora cyane. Ibi bizagufasha kwiyubakamo ubumuntu no gutera imbere vuba. Icya kabiri, igihe ujijinganya utabona neza icyo gukora aho guhuzagurika, shakanya ko gutuza no kwitaza abandi, utekereze neza ubone igisubizo. Niba ni ikintu ugiye gukora utaragisobanukirwa, oya, uretse kugikoraho kugira ngo ugikore nabi. Ibi bizagufasha kwiyubakamo ubumuntu no gutera imbere vuba. Bizagufasha kuba inyangamugayo. Niba ni ikintu utakizi, iba witaruye, ubanze utekereze neza. Ubwe ngo niba bansabye kudizayininga iyi shusho, bakaba bari kumva ibitekerezo bitandukanye. Hari igihe uhura n'abantu bose, buri wese aguha icye, dore ko tuba twararemwe bitandukanye, tukavukira bitandukanye, ukarya ibintu bitandukanye n'iby'undi, tuba tubona ibintu bitandukanye, mana yanjye. Ku buryo ushobora kubona telefone ukayibona isa n'umweru, njye nkayibona isa n'umukara. Kandi nkakubwira ati ni umukara. Kandi kuko ntabwo wamakanya, niko ndi kubibona. Rero niba abantu bari kugusaba ibintu udasobanukiwe, itaze, ufate akanya gahagije, nta muntu uzakurenganya ko wakoze ibintu neza. Ushobora kubikora vuba ukabikora nabi, bakakugaya cyane. Ikindi, igihe ubukene buguteye, umuntu runaka akakuguriza amafaranga, jya uzirikana kumwishyura kandi umwishyurire igihe, kuko ejo cyangwa ejo bundi uzongera umukenere. Buri gihe ibibazo ntibihoraho, wibonerwa n'ibibazo, kuko n'ubundi bizagaruka. Ibi bizagutuma uba inyangamugayo. Niba ugujije umuntu amafaranga, ihutire kumwishyura nyamuneka. Umuntu aba yaguhaye yakwizeye. Hari umuntu uherutse kunsetsa ngo yagurije umuntu amafaranga, arangije ngo ayamwishyura, arambwira ati sibwo wowe urumva, wowe waba uraye ubundi amafaranga uri kunsaba, nayo ikina amafaranga yose ufite. Kuba yafite ntabwo bivuze ko adakeneye andi mafaranga, kuko yarayagutije ntabwo yayaguhaye. Niba ushaka kuba inyangamugayo, ukaba ushaka gutera imbere vuba, nk'uko twavuze ko umuntu akenera undi, gerageza niba umuntu aguhaye amafaranga uyamwishyure. Ni byiza pe, birafasha. Gerageza niba umuntu akugurije amafaranga uyamwishyure. Icya kane, nutera umukobwa inda, aha ni ku bahungu, ntuziyumvishe ko umuteye inda gusa, ahubwo uzumve ko wowe nawe mwatangiye urugendo rwo kuzana umuntu mushya kuri iyi si. Aho guhunga no kwihakana wowe wabeshyaga urukundo, shikama nk'umugabo kandi wikureho umugayo wo kuzagira umwana ukugaya. Turi kurebera hamwe ibintu byagufasha kwiyubakamo ubumuntu no gutera imbere vuba. Nawe se, umukobwa mwakundanaga, okay, reka tubyemere, wenda na aksida muraryamanye, umuteye inda, urangije urahunga iwanyu ntabwo mujya mubyara, kandi wowe ari we wamuteye inda ubizi neza, ese ubwo uzavamo umugabo ki? Oya, niba ushaka gutera imbere no kuba umuntu w'umugabo, ujye uhagarara ku ijambo. Umwana ushobora kumwemera ukamufasha, kuko uriya mwana ntabwo uzi icyo azaba cyo. Ashobora kuzaba perezida, ashobora kuzaba umuntu ukomeye runaka ku rwego bizagutangaza. Rero niba ushaka umuntu ukomeye, uri umusore ukabyara, we wikwirirwa wihakana umuntu wateye inda, mufashe, kuko ni icyaha. Mwese mwaba mwarakoranye, ni impanuka iba yarabayeho mwese. Ikindi abakunegura bose si kuba bakubeshyira. Burya umuntu uzavuga intege nkeya zawe, aho gushwana nawe, uzagerageze kuba mwiza kurushaho. Nurangiza,
Nurangiza nibanga ryinshi umusabe ko ikiba kubonyeho ajya kikubwira mu ibanga ugikosore ataguteje abantu. Ibi bibaho hari umuntu kuvuga ko batishora mukobwa bana akakuvuga nabi nyine ku rwego wumva byakurenza akavuga nabi akakubwira nabi wirakara. Ushobora kwidefanda hari uburyo umuntu nyine yidefanda nyine wenda mu bantu agasa nk'uwirakaje ariko buriya umutima nama wawe ubuze icyo uri buvuge umutima nama wawe ubuze ukuri rero genda wenyine wa undi wawe wenyine wowe ubundi hari umuntu wawe wenyine ngiye Viviane wangiyewe ndi mu cyumba mama tazi wa undi wanjye ngiyewe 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 handi wa undi Viviane umutima nama wicare utekereze iki umuntu akina ari kuvuga niko kimeze ugerageze kukikosora gukosora ni urugendo ntabwo byahita bihinduka kuko tuba twararezwe bitandukanye hari n'ibintu n'ababyeyi bacu batadutoje ubwo nyine ntabyo dufite ntabyo badutoje nyine twisanze ariko tumeze none tukura no muri sosiyete itaduhereza uburere bw'ibyo bintu noneho bigatuma tugongana n'abandi bantu kuko ntabwo bo barezwe nkatwe ntacyo ntarirarenga genda wicare wumve ko wenda ufite urugendo rwo guhinduka baravuga ngo igiti kigororwa kikiri gito ariko buriya ni igiti kinini ushatse wakigorora bugakega kibirakunda birakunda ntabwo kivunika yego kiretse ukizemo imbaraga nyinshi mekanizme cyane rero abakunegura bose siko bakubeshyera buryo umuntu uzavuga intege nkeya zawe uzamuha agaciro ikindi ni uko burya twese tuzapfa kandi tubitinya kimwe ubabaye wese ubishoboye buryo uzamufashe kandi buryo intwarirwa mu gukunda mugenzi wayo isumba intwari ijana mu kurasana niba ufite ubushobozi bwo gufasha umuntu runaka mufashe ibi bizakongerera ubumuntu kandi utere imbere kandi erega buriya icyo ubye nicyo usarura nubwo abantu benshi beza baba bana beza usanga kenshi babahemukira ariko ndabizi neza ko nta muntu w'umugira neza uzapfa kugenderaho n'Imana yakwitura niba ari ufite uko kintu wafasha umuntu ndakwinginze umuntu ukeneye ubufasha ujye umufasha ikindi ni uko icyo ushoboye uzagikore kandi ugikore ugikunze cyane cyane impano yawe uzirikane kuyikoresha uko bikwiriye koresha impano yawe hakiri kare bizagufasha gutera imbere ikindi ntabwo amafaranga akemura ibibazo byose mu buzima bityo rero uzirinde guhemuka kubera amafaranga. Amafaranga ntagatanga urukundo. Bangaye se bafite amafaranga barara hanze. Bangaye bafite se amazu batayararamo bakarara muri toilets. Bakarara barira. Bangaye se batwara imodoka ariko akagenda atazi yajya. Amafaranga ntagakemura ibintu byose hoya. Rero ntazaguteranye kuko nubundi hari umuhanga wigeze kuvuga ngo ntuko ari umuhanga wigeze kuvuga ngo nuko ari ikinyonanyo cy'igihe. Ubundi abantu bose bafite amafaranga nuko nyine ari igihe tuyabonera gitandukanye kuba ufite buriya muntu afite imodoka icumi afite imyaka 50 ngiye nifite icumi none se twagira amafaranga angana gute ariko buriya nanjye mu myaka nk'iriya ntago muzo nzaba ndiwe excuse me amafaranga ntazaguteranye ikindi nuko kuba wowe ni wowe wa mbere bifitiye akamaro igihe ushaka kwisuzugura nta muntu uzakubaha kandi nutagaragaza akamaro kawe kuri iyi si abandi bazaheraho bakuzimanganya uzazima bagusibe ugomba kugaragaza akamaro kawe ariko reka nkubwire ikintu kibabaje uzi gukanagera ku makaro uvuye mu mvura inkweto zirimo ibyondo ariko ku makaro ntihishushanye urukweto rwawe uzi gukora ahantu nibamenye ko hakoze uzi kubana n'abantu nibamenye ko mwabanye oya igaragaze kuba wowe ni wowe wenyine ufite akamaro igihe ushaka kwisuzugura nta muntu uzakubaka nta n'uzakubaha kandi nutigaragaza kugaragaza akamaro kawe excuse me kuri iyi si abandi bazaheraho bakuzimanganya bo bahahagarare bazakwigizayo rero niba ushaka gutera imbere ukagira n'ubumuntu gerageza no kwigaragaza ntago ari ugushyanuka no icyanyuma rero tunasoza abakunzi bacu mbashimira pe ufite impano ufite ubwenge ndetse birahagije kugira ngo ntiwicwe n'inzara kuri iyi si igihe utabona uho kwerekeza rero pfukama hasi usenga Imana kuko niyo rumuri rumurikira abantu bose bayobye ndetse ntabwo umuntu wiyambaza Imana azigera akorwa n'isoni
Umwanditsi wa Bibiliya we yaranditse ngo imigunzu y'intare ibasha gusonza, ariko abategereza Uwiteka. Uzi ukuntu muri Zaburi havuga? Yesaya 66. Haravuga ngo abasore b'imigenda babandi bafite amatuza. Abasore babandi uvuga ati iranijeye bazacogora baruhi. Nyine bazagenda bacogore. Ngo ndetse n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka. Bazasubizwamo intege nshya. Baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora. Niba ushaka gutera imbere nk'uko twari turi kubibabwira, ugashaka kwiyubakamo ubumuntu, nyuma ya byose upfuka musenga uragize Imana ibintu byawe byose, ikoreza Uwiteka urugendo rwawe rwose, aba ari we wiringira nawe azabisohoza. Ndabashimiye cyane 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 mwakoze gukurikira iyi video. Kanakura ukantu k'umutuku rero niba utarakora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imari Media izajya yabateguriye. Ikindi kandi kuri iyo nzugira kugira ngo ujye ubasha kubona notification. None se waba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo ushaka kutugezaho, twandikire muri comment. Ndabashimiye cyane, nitwa Viviane. Ciao.